Twongeye kubaha ikaze abakurikira amasomo ku Muhuza TV online. Nkuko rero mwakomeje kubidusaba, tugiye kubereka uburyo wakora umugati ukoresheje ifuru, yaba ikoreshwa n'amakara, yaba ikoreshwa n'umuriro, cyangwa se yaba ikoreshwa na gas. Nkuko rero twabibabwiye, ikintu cyose ugiye gukora ariko ukagikoresha intoki, ubanza ugatunganya intoki cyangwa se ukazikaraba neza n'isabune kugira ngo ibyo ugiye gukora ubikore ufite isuku ku ntoki. Mu bijyanye no gukora umugati wacu dufite ibikoresho, dufite kandi na ingredients zigomba gukora wa mugati wacu. Turakora umugati w'isukari, ariko bitavuze ko utakora n'umugati w'umunyu. Byose utakoze uw'isukari wakora n'uw'umunyu. Ariko uyu munsi isomo turi bukore cyangwa turi bwige turakora umugati w'isukari. Tugiye kwifashisha ifarini, turifashisha kandi amata, dufite pakimaya, dufite isukari, dufite amavuta, tukagira n'igihano, tukagira n'umunyu, ariko ntago turi bukoreshe, ahubwo turakoresha isukari kubera ko tugiye gukora umugati w'umunyu. Tukagira kandi hano aka ni akaroso. Aka karoso turaza kugakoresha ku irigi dusiga ku migati yacu irigi hejuru kugira ngo tuze kubona umugati ufite kara nziza hejuru. Dufite kandi hano n'ikindi gikoresho tugiye guponderamo, tugiye kuvangiramo za ingredients zacu aricyo dufite aha. Tugiye gutangira rero. Tugiye gutangira ku mata. Amata yacu ni inusu nkuko nakomeje kubivuga. Aya mata ni inusu, turayashyiramo hano. Ni igice cya litiro. Abo ni igice cya litiro. Hanyuma rero turakurikizaho isukari. Iki kiyiko ni ukuvuga ngo gipima amagarama 20 kandi dukeneye amagarama 100. Ni ukuvuga ngo turapima ibiyiko 5. Bitatu, 4, 5. Wango ibiyiko 5 twamaze kubipima byose bifite amagarama 100. Hanyuma tubivange neza n'amata. Urabona ko wa munyu ntago twawukizemo kuko tugiye gukora umugati w'isukari. Turamutse dushaka umugati w'umunyu, isukari twayikuramo tugashyiramo umunyu, ariko ntago twashyiramo ibiyiko 5, ahubwo twashyiramo ikiyiko kimwe kuko ukora cyane. Turakomeza tuvange. Hanyuma turakurikizamo umusemburo cyangwa se ikibyimbisha. Aya ni amagarama 20 ya pakimaya, ariyo iyi ngiyi. Ni ukuvuga ngo tugiye kuyashyiramo nayo. Hanyuma dukomeze uburyo bwo kugira ngo byivange. Nidusoza rero turafata amavuta makeya. Aya mavuta aradufasha kugira ngo ya pate yacu cyangwa se cya gipondo cyacu kize koroha. Urabona ko dukizemo amavuta makeya. Kimwe nuko washyiramo amavuta bita chips cyangwa se ugashyiramo na bleba bitewe n'icyo ufite, ariko dukizemo amavuta. Noneho rero twamaze gukora imvange yacu. Ubwo ngaho ushyizemo bureba washyiramo nk'ibiko bingahe? Aha ngaha dushyizemo bureba twashyiramo ibiyiko 2. Ngo tujye gukurikizaho noneho ifarini kuko twamaze kubona imvange yacu hano. Unuvuga ngo hano biraryoshye, tugiye gushyiramo ifarini. Cya kiro cyacu turagishyiramo. Igisigaye rero ni uguponda. Tugiye guponda dukoresheje za ntoki zacu twasukuye. Dutangire dukore imvange yacu cyangwa se dushake pate yacu.
ahangaha ko urimo gukora uponda ukoresheje intoki ubu ari imikati myinshi cyane ugiye guteka waponda gutya n'intoki ukazabivamo icyo gihe ubu turimo turakoresha intoki kubera ko ari pate ntoya kandi tugiye gukora imigati mikeya ariko iyo ari imigati myinshi cyangwa se ugiye guponda ifarini nyinshi hari imashini bita migiseri. Migiseri rero igufasha mu buryo bwo kuvanga ibintu byinshi. Iyo ari ifarini nyinshi cyangwa se imigati myinshi ukoresha iyo mashini ikagufasha guponda ibintu byinshi. Turimo turaponderamo hano. Noneho rero ikigiye gukurikiraho kugira ngo urebe neza niba pate yawe imeze neza cyangwa se yahiye cyangwa se ugiye kuyikoramo umugati kuko ugomba kuba woroshye, turayikuramo hano. Urabona ko hanyuma niturangiza tuyitereka hano ku meza, dukomeze dukore uburyo bwo kuyiponda kugira ngo igende yoroha, kuko mu gihe cyose ipate itoroshye umugati uzaza ukomeye. Kugira ngo rero umugati uze woroshye nuko pate yaba yahiye nayo yoroshye. Urabona ko twayikuye hahandi twavangiye, turimo turayipondera ku meza. Ikindi urabona ko ku ntoki ntabwo iri kumfata, urabona ko ku ntoki nta kintu kiriho kandi ndimo ndaponda. Ni ryari tuvuga ko ifarini yahiye? Igihe tuvuga ko ifarini yahiye cyangwa se igipondo cyacu cyahiye ni hahandi usanga uragifata, urabona ko uragifata ukabanza ukareba, urabona ko ntago cyari cyoroha, kiracyakeneye kugira ngo gikomeze gipondwe, kugira ngo iyo kigiye koroha ugira gutya, urabona ko kiracika. Rero iyo cyamaze koroha, iyo ugize gutya ntago gicika, urabona ko kiracyakomeye. Bivuga ngo turacyafite kuyiponda kugera yoroshye. Ubu rero pate yacu yamaze gutungana cyangwa se yamaze kunoga cyangwa se yamaze gushya. Ubu rero igisigaye ni ugukoramo ubwoko bw'imigati. Tugiye gukata noneho imigati. Ubu noneho kuva pate yahiye cyangwa se yanoze, tugiye noneho kureba imigati tugiye gukora. Kuko iki kigaragaza ko pate yacu yanoze? Pate rero kugira ngo urebe ko yanoze, byonyine urabona ko ninkandaho urutoki rurinjira. Nuvuga ngo iroroshye, urabona ko iyi pate iroroshye. Ubu noneho tugiye gukoramo imigati. Ushobora gukora umugati wa sandwich kubera ko ufite iyi pate, ushobora gukoramo umugati wa ronde, ushobora gukuramo pekupe, wa mugati ukora mu iforomo ziba zihari ahantu ziragurwa ahantu hagiye hatandukanye. Ushobora kugenda ukagura iyo foromo ukaza, icyo ukora kubera ko ufite pate urakata hanyuma ukazinga, nabwo ngiye kubikwereka. Nugenda ukagura iyo foromo ya pekupe, wowe uzayizana uyitereka hano, urangiza ufata umugati wawe, urabona ko ukuntu muzinze, nusoza uwukarage gutya. Urabona ko ukomeze gutya, urawufata ugahita uwushyira muri ya foromo, hanyuma ukareka ukabyimba ukazamuka hejuru. Hanyuma rero tugiye gukora ronde. Hano tugiye guhera kuri ronde, ariko tugiye kubanza dutegure turebe ese turayishyira hehe. Hano rero dufite iplatine y'ifuru ngiyi hano. Iyi platine rero irogeje, ariko ntago ari byo gusa, tugiye kubanza dushyireho amavuta kugira ngo nidushyiraho imigati yacu itaza ize kuza komukaho neza cyangwa se kuvaho neza.
tugiye kubanza rero dushyireho amavuta, niturangiza tuyakwizeho n'intoki zisukuye. Urabona ko iplatine turayishoje. Ubu noneho tugiye kureba umugati wacu wa ronde. Umugati wacu rero wa ronde, urabona ukuntu ndi kukagenza, ndagatunganya neza, nindangiza nkashyire ku meza, ngasunike, nkabumbe n'intoki. Urabona ko kari mu biganza ngaka, noneho nze ngatereke ahangaha. Imigati yacu rero twamaze kuyishyira ku iplatini. Dufite imigati ya ronde, dufite sandwich, ariko ino migati ntabwo yari yabyimba. Iyi migati ntabwo yari yabyimba. Ubu igisigaye tugiye kuyishyira ahantu mu bushyuhe, ahantu tubona hizeye haba hari ubushyuhe, hanyuma turindire nishyuha iragenda ibyimba. Noneho irafata wenda nk'iminota nka 20 cyangwa 25 bitewe n'ahantu tugiye kuyishyira, niba hari ubushyuhe. Ariko tugiye gukurikizaho kuyibyimbisha. Ibi ngibi nibyo muri boulangerie bavuga ko bagiye kwishyira muri chambre chaude. Ubu twebwe ntabwo tugiye kwishyira muri chambre chaude. Chambre chaude yego ni icyumba cyagenewe kubyimbisha imigati muri boulangerie, ariko twebwe tugiye kugenda tuyitereka ahantu, haba ari mu cyumba cyangwa se ahandi hantu hashyushye, kugira ngo ibyimbe. Nabyo birayifasha kubyimba, ariko uramutse ufite na chambre chaude wagenda ukayishyiramo ikabyimba nta kibazo. Ahangaha rero byabyimbye. Igikurikiyeho rero tugiye kuyisiga iryagi ryacu, ariko nanone uramutse ufite isukari urayifata ukayishyira mu mazi, hanyuma ukayicanira ikaba icyo twita silo, hanyuma ukayireka igahora, mbese imeze nk'umutobe. Iyo imaze gushya iyo sukari niho uyishyiraho, iyo imaze gushya ivuye mu ifu. Ariko ubu ngubu tugiye gukoresha igi rero turarishyiraho mbere kugira ngo naryo rishye. Gusigaho isukari cyangwa se gusigaho igi bimaze iki ku mugati? Birakimaze kinini cyane. Icya mbere biyongerera uburyohe, icya kabiri bituma umugati usa neza. Ubu rero tugiye gukoresha igi ryacu, turarifite hano. Ugomba kumekinga sure niba irigi ari rizima, twaribonye ni rizima. Hanyuma urabona ko ndimo ndarikubita mu buryo bumenyerewe. Ibyacu noneho tugiye kwifashisha ka karoso kacu twari twateguye, ariko akangaka turafata ka karoso kacu tugakoze muri ya magi, noneho tugende dusiga
gake gakeya. Ntago turi bushyiremo imbaraga kubera ko nidushyiramo imbaraga umugati wacu wamaze koroha, dushobora kuwutsindagira wa mugati wacu ugahita umanuka. Genda ubikora gace gace udatsindagira. Yego, kugira ngo wa mugati wacu kuko wamaze kubyimba, twatangiye ari akantu gato, bivuga ngo wabyimbye ushyizemo imbaraga wahita umanuka. Ubwo wawusubiza hasi. Yego. Ahangaha rero umaze gushyiraho rinogi, ushobora gushyiraho sezame. Ukimara gushyiraho rinogi gutya, ushobora guhita ushyiraho sezame, igahita yitwa peronde special cyangwa se umugati wa sezame. Ushobora no gushyiraho sezame. Reka turebe sezame twashyiraho gute. Turayifite hano ngiyi. Ntabwo dushyiraho nyinshi, turafata dukeya dushyireho. Urabona ko ryagi ririmo rirafasha ya sezame kugumaho. Ndashyiraho kagahita dufataho kubera ya magi. Urabona ko rero umugati wacu uhise witwa peronde special. Uranaho tugiye twariza hano tugomba kokereza imigati yacu. Imigati yacu turayokereza mu ifuru. Ifuru turayifite hano. Ntabwo ari ahangaha turi buyokereza, ahubwo turayokereza habugenewe. Ariho ahangaha niho tugiye kokereza imigati, ariko turabanza ducane kugira ngo ibanze ishyuhemo. Ubu rero tugiye gucana ifuru yacu. Tugiye gucana ifuru yacu. Hejuru twahacana. Aha hejuru ntabwo ariho honyine turi gucane gusa, kuko dukeneye gutwika imigati hasi no hejuru kugira ngo hose ibe yahiye. Ubu rero dushigaje gucana no hasi kugira ngo imigati hahandi hasi naho ize kuza yahiye, itaza gushya hejuru hasi itari yahiye. Naho rero tugiye gucana naho tuhacane. Urabona ko tayari naho twahacanye, harimo haraka. Noneho tugiye kuba dupfundikiyeho kugira ngo habanze hashyuhe, ubushyuhe buze gukwiramo, noneho tuze kuzana imigati hashyushye, noneho uburyo imigati yacu iza gushya neza. Tugiye kuzana imigati noneho tuyishyiremo. Ubu noneho imigati yacu tugiye kuyishyira mu ifuru. Ifuru twayicanye, imigati imeze neza. Ubu noneho tugiye kuyishyira mu ifuru, tugiye kuyotsa. Turapfundura ifuru. Ubwo ifuru yamaze gushyuha cyane rwose. Noneho n'imigati yacu iri tayari cyane, nayo tuyifate tuyishyire mu ifuru. Ubwo n'imigati tuba twamaze kuyishyiramo. Ubwo dutegereza igihe kingana iki kugira ngo turebe ko imigati yahiye? Ubundi imigati turategereza iminota 20. Iyo uri guteka imigati rero ucungana nuko ishya cyangwa se ihindura ibara. Tugiye kureba rero imigati yacu igeze hehe. Urabona ko yatangiye rwose guhindura ibara ndetse yatangiye no gushya. Urabona ko irimo iragenda ishya. Rero umuntu agenda acunga uko umwanya ugenda ushira, ugenda upfundura ureba imigati igeze hehe. Ubu rero tugiye kureba, tugiye gucunga nanone turebe imigati ahantu igeze. Tugiye kureba, dupfundure turebe imigati ahantu igeze, niba yahiye cyangwa se niba itarashya, twongere dukomeze dutegereze. Ariko iyi migati yahiye. Imigati yacu bose yamaze
gutungana ngiyi haba wa wundi uriho sezame, haba za ronde, haba za sandwiche rwose zatungana. Abashaka kwiga rero gukora iyi migati ushobora kujya kuri channel Umuhuza TV online cyangwa se ukazaza kubyiga mu ishuri Umuhuza Business and Training Center ukamenya guteka imigati iyi ngiyi yo mu isafuriya, yo mu ifuru ndetse n'ibindi byinshi biri mu Umuhuza Business and Training Center. Mwari kumwe na mwarimu Rugira Dieudonné wo ku Umuhuza Business and Training Center. Mwakoze kubana nanjye mu isomo ry'umunsi.